yaba umuhungu wanjye cyangwa umwana wanjye cyangwa umuvandimwe ntekereza ko niyo taba uwanjye yaba uwawe ntabwo covid yamenye ko nyine yaba waba uri se cyangwa se umfite icyo mpfana ibyo rero ahubwo ni ubutumwa bw'abantu bukwiye kugera ku bantu bose butashingira no kwikabera wenyine kuko covid ntabwo izi cy'abantu bapfana bize amasanga imyaka ijana rwose abantu bajya bakivuga nta myaka ijana imbere ntaki ntabwo ari byo iyo ngiye mvuga yuko byishobora gutuma umuntu ayoba igihe cy'ubwana bwawe narigaga numvaga agiye nzaba umuganga nibyo njya nshaka ku mwanya nkajya mu kabari nkajya muri resitora nkasangira n'abantu cyangwa se n'inshuti nabibonaga mbere cya gihe bigikomeye cyane nyine aho wageraga abantu bagatangira bakakureba ndagushimiye kandi ndagusuje kuri cyo kwezi TV muri aka kanya iki ni gice cy'akabiri cy'ikiganiro twagiranye na CP John Bosco Kabera umuvugizi mukuru wa polisi y'u Rwanda muri iki gice cy'ikiganiro twagarutse cyane ku bijyanye n'ubuzima bwite bwa CP John Bosco Kabera ibijyanye n'uburyo yinjiye mu nzego z'umutekano ahereye mu gisirikare ibijyanye n'imyidagaduro imikino n'ibindi biranga ubuzima bwe muri rusange nyuma y'inshingano za polisi kuvugira polisi nzi uburyo tubagora mukanya nkakubaza ibyabereye Kirehe mukanya n'umunyamakuru akubaza ibyabereye Gatsibo undi mu majyepfo gutyo mu bihe bitandukanye kandi ndetse n'abanyamakuru mvuga n'abapolisi inshingano mukora mukajya ku binyamakuru bitandukanye mujya mugira umwanya namwe kasohoka mukabasha kujya mu kabari mukasangira n'abandi se niba ari byo nk'iyo muhageze cyane cyane nk'umwe iminsi abantu nyine bavuga bati ninza kurenza amasaha cyase ntubaheza amabwiriza ntabwo umuntu uje mu kabari murimo ashobora kugira urwikekwe ati aha ni ukwitonda kandi kabera arahari oya icya mbere ni uko nibyo njya nshaka ku mwanya nkajya mu kabari nkajya muri resitora nkasangira n'abantu cyangwa se n'inshuti ariko nyine nabibonaga mbere cya gihe bigikomeye cyane nyine aho wageraga abantu bagatangira bakakureba ariko ntekereza yuko nanjye ngendera ku mabwiriza ngira ngo wigeze kubibona ko wigeze kumbaza impamvu nari nambaye agapfukamunwa nabi nabwo nkabisubiza bivuze yuko nanjye nkoze amakosa ndenze ku mabwiriza nawe ushobora kubimbaza n'umuturage wundi ashobora kubivuga byumvikana rero yuko nanjye aho najya hose ngomba kugendera kuri ayo mabwiriza yo kwirinda covid 19 niba ari imibare y'abantu ikenewe ntabwo niba ari 30 ntabwo nabo 31 ngo nuko ugenda umuvugizi wa polisi cyangwa polisi ishinzwe noneho kugenzura iyo bazajya amabwiriza ngo kuko ugenda umupolisi ngo nyarengeho kimwe n'undi mupolisi uwo ari we wese mu byo akora ibyo ari byo byose nagira ngo uremvuge yuko naho najya hose ngomba kubahiriza amabwiriza kandi nkagenda mu buryo nyine bwe cyangwa nkakora mu buryo bwemewe n'amategeko cyangwa n'amabwiriza ahari ntayarengaho ariko ibyo wari waje byo kujya mu kabari cyangwa muri resitora n'ahandi yego njyayo ariko nkubahiriza ibyo byose mu bijyanye n'imyidagaduro se nk'ibitaramo by'umuziki cyangwa by'imyidagaduro mujya mubibonera akanya ndabona bitangiye kwiyongera umunsi twabonye akanya rwose tuzajyayo ngira ngo hamaze kuba nk'abingahe hari icyo nari nifuje kujya ejo cya Bruce Melody biza kuba dufite akazi urumva icyo cyarancitse twari twafatanyije kureba bari abamotari bitwaye neza mu muhanda niba mwarayibonye icyo rero cyarancitse ariko buriya ntazabura ikindi kiza nzashyira kuri gahunda urumva biza ari byinshi ejo ndi hari habaye ikindi ejo haba ikindi ubwo wasanga n'uyu munsi hari ikindi mu byo kimwe gitateganyijwe byinshi biragoye kuba babijyamo byose ariko buriya hari ibwo umuntu avuga ati iki ngiki nshobora kuba mfite umwanya nakijyamo uretse yuko nyine iyo bidashobotse nabwo wumva ko uzajyana mu gitaha hanyuma se ibijyanye n'imikino polisi ifite ikipe wenda n'andi ma ekipe polisi ifite irakina hari ugukina neza hari n'ugukina nabi ngira ngo ejo bundi twaratsinze barayibonye ariko ntituzikosora tuzikosora natwe ubutaha dutsinde ni umukino nyine umukino w'umupira w'amaguru niko buteye ariko ni ugukomeza tugashyiramo imbaraga
twari twakoze twari twagize imikino ya gicuti hari niwo twakoze na gasogi nawo nashaka kujyamo sinabona kanya nina hize na Ken sina mutabaruka ko tugomba kujyanamo tukabatsinda nabo bari bavuze bati tukabatsinda tuza kubatsinda ndahari watsinze kuba icyo kubatsinda aho byagenze neza ariko kubasha kubujyamo ntibyabaye ntabwo byakunze ndabizi nabo bari bubone iki kiganiro ariko ntabwo twabatsinze byinshi cyane ubone narinze ko turubatsinde ibyo kwarira n'ibyo kwirirwa kuni munsi ariko twatsinda bike wenda buriya bazongera bampamagare kuri televiziyo yabo dukora ikiganiro mu gitondo ko none basezeranije ko nzasubirayo n'ibyo umukino tubisubiramo Hanyuma CP John Bosco Kabera mbere y'ukaza muri polisi y'u Rwanda yabaye mu ngabo. Aho impamugarutse ku by'ingabo nuko nshabuswera mu myaka ya kera abantu bagiye mu rugamba rwo kubohora igihugu bagiye mara abasirikare batoya mu myaka 10 na 20 na ariko ugiye kureba abantu burubyiruko dufite uyu munsi. Myaka 30, 25 kuzamura usanga hari amaterima ariho ubu ngubu nta myaka 100 nta gikwe ugasanga ibintu bijyanye niyo twe mu biganiro dukora kose biganiro ku bintu bijyanye na politiki y'igihugu bavuga bati ngibyo ngenda cyari muto sinabijyamo iyo urebye mu gihe cyanyu uburyo abantu bakiri bato bitabiraga ibikorwa byo kwitangira igihugu bikorwa byo kuhatanira kuba abayobozi beza mu gihe kizaza n'ubu ngubu umuntu abyifashe gute icya mbere nuko nagira nkusore kubatekereza ko nta myaka 100 ikintu cyose ushaka gukora cyaba cyo kwiteza imbere cyangwa se kujya muri mu mugarunaka ukwiye kubikora ukiri mutoya ugakora ako kazi ukiri muto kubera ko biguha amahirwe yo kugakuriramo biguha amahirwe yo gutanga umusanzu wawe igihe nyine ugifite imbaraga ukiri muto biguha n'amahirwe nuko nawe byaguteza imbere icyo rero cy'imyaka 100 rwose abantu bajya kivuga nta myaka 100 imbere ntaki ntabwo ari byo iyo ngiye mvuga yuko byishobora gutuma umuntu ayoba imyaka irahari ntabwo izizabaho nubwo itaba 100 ariko hari imyaka tuzi twese y'abantu babakiri batoya bafite imbaraga bagomba gukoramo ibintu bitandukanye waba umupolisi waba ushaka kuba umusirikare waba ushaka kujya muri business cyangwa mu bucuruzi waba ushaka kujya mu mugore wese ubukwiye kubikora ukiri muto ugifite imbaraga kugira ngo utange umusaruro nyine ugifite imbaraga icya kabiri rero warubajije kijyanye n'uburyo abantu babyitabira no guhozaho kubakangurira tubona inzego zitandukanye hirya no hino mu gihugu zibishinzwe zikangurira urubyiruko nyine gukunda igihugu no kukitangira no kugikorera ubu rero twumva ko ari uburyo bumwe bwo kugira ngo nyine urubyiruko rufite iyo mitekerereze yo kuba cyangwa mu gisirikare cyangwa mu zindi nzego bishobora kuba byabereka yuko ahubwo ari cyo gihe bakenewe mu gihe bakiri urubyiruko kubera ko iyo bakuze nyine baba bakuze batagifite n'izo mbaraga cyangwa se batagifite n'iyo myaka yo kujya muri izo nzego ntabwo ndi bukubaze wenda kuri polisi ndavuga uburyo winjiyemo kuko byabaye ngombwa ko babona yuko ari ngombwa yuko wava mu gisirikare ukaza gutanga umusaruro muri polisi ariko igisirikare ubwacyo ujya kukinjiramo imyaka wakinjiyemo n'imyaka yabanje mbere ukiri mutoya wari ufite inzozi zo kuzaba umusirikare cyangwa byatewe na situasiyo ubona ari ngombwa biza nyuma ntabwo nigeze ngize inzozi zo kujya mu gisirikare ariko nyine igihe cyarageze buriya n'abantu urubyiruko iyo bakiri batoya hari ibyo batekereza hari n'igihe kigera agafata ibyemezo kibure ninjiye mu gisirikare ari uko igihe kigeze cyo kukijyamo ariko n'igihe cy'ibyemezo ko byari bijyanye n'igihe cyari kiriho niba atari ibanga wari ufite imyaka ingahe 23 mbere yaho mu gihe cy'ubwana bwawe narigaga numvaga agiye nzaba umuganga hari abaganga dufite muri polisi ndetse no mu ngabo kuki twumvise ko mu gihe ugeze mu gisirikare bazakomeza ukagera kuri za nzozi zo kuba umuganga ari kuri no mu nzego z'umutekano oya ngiye nakomeje mu kuba umusirikare turabizi yuko nyuma yuko igihugu kibohowe nyuma y'intambara hari abantu benshi bagiye kwiga
bamwe babaganga abandi baba biga bitandukanye abanyamategeko abandi baba ibindi cyo yeregewe nta byanshobokeye nakomeje gukora akazi kugeza uyu munsi ubwo urumva yuko nyuma y'inzozi nari mfite nyine nkiri muto ntarinjira mu gisirikare nageze mu gisirikare zirahinduka ubundi umupolisi ibyo birashoboka biba ku bantu benshi ntangiriye ibyambayeho naye amasomo y'ubuzima wigiye mu nzego z'umutekano arenze amasomo atangwa n'izi nzego y'ubuzima kuko tuzi ko nko mu mikino runaka nka karate bakubwira bati ugiyemo wiga ibintu binibi no mu nzego za gisirikare bakavuga bati igihe ujyayo turebye nko ku mateka y'igihugu cyacu hari abantu bajya kuvuga bati twagiye mu gisirikare nzi ko umuryango wanjye bishwe nzajyayo nkihorera yagera agasanga siyo kintu akeneye gukora asanga ibindi bintu akeneye gukora by'umwihariko mwebwe niyahe amasomo mwize y'ubuzima busanzwe mwakuye mu nzego z'umutekano icyambere ni discipline discipline kuko ibintu byose wakora icyo waba icyo ari cyo cyose ugomba kugira discipline kugira ngo bigufashe ku myitwarire n'imikorere y'akazi cyangwa se inshingano zawe icya kabiri nuko buri kintu icyo ari cyo cyose uri cyo cyangwa se uzaba cyo bisaba yuko ugikorera kandi bigasaba no ku nyine no kwihangana kubera ko nta nzira cyangwa inzira yo kugera ku byo ukora ku nshingano cyangwa inshingano zawe ntabwo tuvuga ko buri gihe iba yoroshye ntabwo kuba harimo akazi gakomeye nyine bisaba kwitanga nyine bisaba ko ugomba kumva ko hari n'ibyo wiga ukamenya ibyo byose rero ntabwo bikuzura mu buryo bworoshye ugomba kumva yuko hari imbaraga ugomba gushyira mu kubigeraho CP John Bosco Kabera ni umupolisi ariko ni umuturage w'u Rwanda n'umuturarwanda ufite aho atuye ufite ubuzima abayeho nk'uko abandi banyarwanda bafite uko babayeho nk'abaturanyi hari ukuntu ubona by'amabwiriza y'amategeko y'umutekano y'ibyo abantu bagomba kwitwararika navuga ngo muyatanga muri rusange ariko nk'umuntu muturanye ntabwo wenda baba batinya avuga ati mwitonde mwikaritse ni munsi ko duturanye na Kande Kabera oya ntekereza ko babifatamo nka babifata nk'abandi bose hari ibyo umuntu aba agenda nyine yumva hirya no hino abaturage bavuga ariko ntekereza ko no umuturage ubundi akwiye kumva ko ari amategeko y'igihugu ari yashyizwe n'inzego cya mbere zibifitiye ububasha niba ari amabwiriza ni ibyemezo bibafashwe n'inzego zibifitiye ububasha icyo Kabera avuga ni uburyo polisi iri buyakurikize cyangwa se ni ukuvuga n'abantu barengaho ariko mu by'ukuri ntibakwiye kuyamwitirira ahubwo bakwiye kumva ko bakubaha ibyemezo byafashwe n'inzego muri iki gihe mwakunze kugira uruhare mu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya covid hari utuntu murabizi twagiye tubaho two gutebya ibyo mwabuze bakabikoramo indirimbo n'ibindi hari akantu kamwe rero nigeze kumva mu minsi ishize abantu bavuga bati umuhungu wa Fande Kabera yafashwe yarenze ku mabwiriza hanyuma amuhamagaye amubwira ati bamfashe ati covid ntabwo bizi ko ndi papa wawe ndavuga n'ibyo mvuga dushobora kuba ari ukubeshya umuntu araduhamiriza ukuntu byabayeho abantu bagiye bahemba icya mbere ni uko bitabayeho ariko turabizi ko abantu bagiye bahemba ibintu byinshi itewe bakabivuga bimwe bikavamo ibiganiro ibindi bikavamo kuba nyine abantu babeshya batanga amakuru atari yo cyangwa ibindi bigamije gusetsa cyangwa kugira ngo abantu nyine hari ubwo ushobora kugira icyo uvuga kugira ngo nyine abantu bakomeze baganire nta kibi ugamije ariko biriya byo ntabwo byabaye nawe warabyumvise narabyumvise narabibonye ku mbuga nkoranyambaga numva abantu babiganira ariko ntabwo byabaye ariko uretse yuko uretse n'uwaba umuhungu wanjye cyangwa umwana wanjye cyangwa umuvandimwe ntekereza ko niyo ataba uwanjye yaba uwawe ntabwo covid yamenye yuko nyine waba uri se cyangwa se mufite icyo mupfana ibyo rero ahubwo ni ubutumwa bw'abantu bukwiye kugera ku bantu bose butashingira no kuri Kabera wenyine kuko covid ntabwo izi icyo abantu bapfana izi amasanga abantu bakuze ubu ngubu wenda bafite uko bakuze mu buryo bwa nyabwo ariko hari nk'igihe umenyana n'umuntu navuga mushyashya ukazabona yuko hari ikintu yajyaga kwibeshyaho ni iki abantu bashobora kuba bibeshya kuri Kande Kabera kitari ukuri wenda uko bamubona hari icyo abantu bamwibeshyaho nibyo bazabibabaza uko njyewe ngerageza kwimenya ubona byo hari n'ibyo abantu bakuze kutiyiziho birashoboka ariko noneho abo twabonanye bakamenya ko hari ibyo bari banyibeshyeho ngira ngo nibo babivuga neza ntabwo ari njyewe mwe iyo mugiye kwidisikarayibinga
uretse akazi uretse CP John Bosco Kabera tuzi mu kazi ariko umundi uri muntu ki ndo mu police the commissioner of police ndo mu vise wa police ndo mu Nyarwanda na kindi kirenze cyo mu buzima busanzwe uretse ibyo by'akazi se harugiye umuntu avuga ati ndo umuntu wenda ukunda iki wanga iki wemera ibi ngibi mu buzima bwanjye bwa buri munsi icya mbere nuko nge numva na nemera ko nyina abantu bakwiye gukurikiza amategeko n'amabwiriza tukanabibakangurira icya kabiri nemera yuko abantu bakwiye kugeza gukora cyangwa no kumvira kugira ngo bakore cyangwa se bagire ku nshingano zabo cyangwa nibyo bakora waruzanye muri ibintu bya wenda ntangurije ibintu bya covid byo kwirinda nuko imyitwarire y'abantu ituma nyine hari hari uburyo ibyemezo bihinduka rwo n'urugero natanga bakavuga bati urugero abantu baragize bara nta mibare myinshi abantu ba covid ikigaragara ku buryo abantu bashobora kuba bavuga serivisi zigafungurwa imibare y'abagenda cyangwa yajya mu birori ikiyongera ibiro byari bifunze bigafungwa nemerere ko imyitwarire y'abantu igira uruhare mu byo bari byo cyangwa se mu byo bakora cyangwa se mu byo bageraho icyo ni ikintu nemera so reka mbashimire ku mwanya mwafashe mu kemera ko tubaza ibibazo byose ndetse mu kandi dusangiza n'ibyerekeye ubuzima bwanyu bwite nshimire n'abakurikiye iki kiganiro nizera ko hari ibintu bari bafitiye amatsiko kuko nibarizaga ariko mbariza n'abadukurikira nawe rero mbashimire namwe mbifurize kugira ibihe byiza ariko wenda mufite ubutumwa busoza mushaka kugeza ku banyarwanda umwanya wawe murakoze ubwo tuhaye ikaze muzagaruke ariko none nsoza navuga yuko abantu bakwiye gukomeza kwirinda covid-19 iracyahari bakagendera ku mabwiriza ahari ntibashake kwishyirira aha yabo cya kabiri ni uko ku bintu byerekeye byo umutekano kubungabunga umutekano mu nshingano za polisi ni uko dukomeje gushimira abaturage baduha amakuru kandi tubashishikariza yuko bakomerezaho kugira ngo mu by'ukuri polisi irusheho kubona amakuru yo kurwanya ibyaha kugira ngo abaturarwanda babeho mu mutekano. Murakoze cyane. Murakoze.